Iki kimera kigabanya uburibwe cyangwa se ububabare bw'umubiri, gishyira urugero rwiza ku muvuduko w'amaraso, gifasha kugabanya ibiro, gikontorora diyabete, ibinure biri mu maraso n'ibindi. Mbahaye ikaze. Ntarakomeza, niba utarakora subscribe yikore kugira ngo utazagicikwa na video n'imwe twashyizeho, kandi uzajya ubona n'izindi video zisanzweho, kandi wibuke n'akazogera kugira ngo utazabicikwa na video n'imwe. Iki kimera cyitwa mucyayicyayi hano iwacu, gifasha kandi kikarwanya infection zimwe na zimwe n'ibibazo by'uruhu. Mucyayicyayi izwiho cyane kwikiza kuri vitamine C. Ubushakashatsi bwagaragaje ko atari vitamine C gusa, ahubwo umucyayicyayi ni isoko nziza ya potassium na vitamine C. Harimo uruvange rwa vitamine B, vitamine E, potassium, magnesium, calcium na phosphore. Urashaka kumenya ibindi byisumbuyeho? Icya mbere, umucyayicyayi ufasha urwungano ngogozi gukora neza, ufasha kutagira ibyuka mu nda n'ibibazo byinshi byo mu rwungano ngogozi. Icya kabiri, umucyayicyayi ufasha kugabanya ibiro. Ukoza amazi yawo, umucyayicyayi uragufasha cyane. Mu gitondo jya unywa litiro imwe, uze gushyira ikindi kintu mu nda nyuma y'amasaha 2 cyangwa se 3. Nyuma ya saa sita ujye unywa urundi ruvange, ujye unywa iyindi litiro imwe, wongere utegereze amasaha 2 cyangwa se 3 ubone gushyira ikindi kintu mu nda. Nimugoroba unywe igice cya litiro, hasigaye isaha imwe ujye kuryama. Ibi bikore mu gihe kingana n'amezi 3. Ndakubwiza ukuri, uzatangazwa n'impinduka nziza. Icya gatatu, sibi gusa, umucyayicyayi urakaze cyane mu gusukura umubiri. Umucyayicyayi ugufasha kurwanya imyege, umucyayicyayi ugufasha gusukura umubiri wawe n'imyanda yose ishobora kwanduza ubwonko n'imiyoboro y'amaraso ajyana mu bwonko. Umucyayicyayi cyo ni icya kane, ku mutwe w'uruhande rumwe urebaho. Umucyayicyayi ufasha gusinzira neza, umucyayicyayi wongera apeti, umucyayicyayi ugufasha gutekereza neza, ugufasha kandi kugufasha kwegeranya kw'imikaya yawe. Niba ufite ikibazo cy'umuvuduko ukabije cyangwa se cy'umuriro mu mubiri, cyangwa se umwana ufite umuriro, uzafata umucyayicyayi mwinshi uyicanire mu mazi makeya kuko bigomba kuba bikaze cyane, uyayungurure uyahe umwana nta sukari ushyizemo. Ndakubwiza ukuri, umuriro w'umwana uzahita ushira, kandi nawe ubwawe nugira umuriro, nubinywa wari ufite umuriro mwinshi, uzahita ushira. Icya gatanu, umucyayicyayi ufasha ukiza ububabare bwo mu kiziba cy'inda. Wifitemo ubushobozi bwo gufasha amara gukora neza. Ibi bituma umuntu atabyimba inda cyangwa se ngo ibyo yariye bimumerere nabi mu nda, kuko utuma igogora rikorwa neza. Icya gatandatu, umucyayicyayi uha ingufu ubudahangarwa bw'umubiri wacu kubera vitamine C wibitse uri mu macyayicyayi. Uwukoresha ntarwaragurika. Icya karindwi, umucyayicyayi ugabanya ibinure bibi mu maraso nk'uko nabivuze haruguru. Fibre, flavonoïde na polyphenol biri mu mucyayicyayi biwufasha cyane kurinda ibinure bibi mu maraso. Niyo mpamvu umuntu ukoresha umucyayicyayi atashobora kurwara umutima, aba afite ibyago bike cyane byo kurwara umutima. Niba ufite ibinure byinshi mu maraso ugakoresha umucyayicyayi urabigabanya. Iyo ukoresha ayo mucyayicyayi ntushobora kurwara umutima, ufasha umutima wawe kugira ubuzima bwiza. Noneho turebere hamwe uko umucyayicyayi utegurwa. Ukeneye ibibabi byibuze 10 by'umucyayicyayi, ukeneye amatasi 4 y'amazi cyangwa se ibikombe 4 by'amazi, ubuki n'ibiyiko 2 cyangwa se 3 niba ushaka kubinywa biryohereye, ariko ibyiza ni ukubinyweraho. Uko bikorwa noneho, shyira y'amazi ibikombe 4 mu isafuriya, ongeramo ibibabi 10 by'umucyayicyayi, canira bimara iminota 10 ku muriro uringaniye, suka mu itasi, ushyiremo ubuki bw'umwimerere niba ushaka kubinywa biryohereye cyane.
aho gukoresha isukari isanzwe, kuko iyo ushyizemo ubuki biba biryoshye cyane kandi bigufitiye akamaro kanini cyane uko binywebwa. Noneho iki kinyobwa ushobora kukinywa gishyushye cyangwa se gishyushye, ushobora kukinywa mu gitondo cyangwa nimugoroba nta kibazo. Voilà, nibi byari bigize iyi video. Niba ukunze iyi video ndagusaba ngo uduhe like, uduhe comment, unayohereza abantu benshi cyane kugira ngo ufashe abantu benshi cyane. Naho mu yindi video, bye.